ndagusuje nshuti yacu dukurikira uri hirya hino, nizere ko nawe ukomeje kugenda dukurikira. Ndagushishikariza gukora subscribe kuri Ibyiringiro TV kugira ngo uzajye uhora ubona byinshi tugenda tukugezaho. Ni amakuru akomeje gucaracara ndetse n'ubusesenguzi kuri gospel, by'umwihariko n'amakuru akomeza kugenda acicikana muri gospel. Uno munsi rero tugiye kuba kugezaho imwe mu nkuru ikomeye. Ikoranabuhanga ni ikintu cyiza, gikomeye ndetse kikane n'ubungu no muri iminsi ya guma mu rugo cyangwa se no muri iminsi y'ibihe bya COVID-19. Ikoranabuhanga gikomeje kugenda rifasha cyane amatora ndetse n'abavugabutumwa muri rusange. Ariko kandi tugikugezaho inkuru ivuga ko benshi mu bavugabutumwa bo mu Rwanda bakomeje kuvangirwa no kwisenya ingo kubera indonke ziva kuri YouTube. Ese bihagaze bite? Ni inkuru rero igaragara ku rubuga rwitwa urugero.rw ngo bamwe mu bavugabutumwa bakomeze kwisenya n'ingo bivuye mu kwishakira indonke. Bihagaze bite ko ibintu bikomeye? Reka rero nkubwire ngo kwikirana natwe ubare natwe tukugezeho ino nkuru irambuye. Bihagaze bite? No, indonke ziva kuri YouTube zitumye benshi bavugabutumwa ba hano mu Rwanda batakaza umurongo bahozemo kubera ushaka indonke ziturukaho. Se bihagaze bite ko numva bikomeje kugenda biba agaterera nzamba ngo indonke ziva kuri YouTube zitumye benshi bavugabutumwa ba hano mu Rwanda batakaza umurongo bahozemo kubera gushaka indonke ziturukaho? Bihagaze bite? Ese ubundi ivugabutumwa ni iki? Wowe ugiye kudukurikira cyangwa se kudukurikira muri aka kana, ivugabutumwa ni iki? Ivugabutumwa mu magambo make ni ukugeza ubutumwa bwiza ku bandi. Imiyoboro y'ivugabutumwa iri mu buryo bwinshi, ariko reka tugaruke ku bakoresha cyane imiyoboro w'ivugabutumwa, harimo kuririmba no kwigisha ndetse no kubwiriza. Ibi rero bikaba bikomeje ubwo batari gusenga, ubwo insengero zifunze batari gusenga, bikomeje gukorerwa ku mbuga nkoranyambaga by'umwihariko ku rubuga nkoranyambaga rwa YouTube. Bihagaze bityo. Usibye rero bavugabutumwa ndetse ni bakomeje gukoresha YouTube. YouTube ni ahantu ushobora gushyira video abantu benshi bakayireba. Ese kuki abavugabutumwa bo mu Rwanda benshi muri bo bakomeje gutakaza umurongo kubera YouTube, kandi cyari koresho cyiza cy'ivugabutumwa? Bihagaze bite? Kuki abavugabutumwa benshi bakomeje gutakaza, cyangwa se abavugabutumwa bo mu Rwanda benshi muri bo bakomeje gutakaza umurongo? Iyo umunyamakuru yanditse n'ubwo navuga ko abavugabutumwa bakomeje gutakaza umurongo, benshi mu bavugabutumwa b'abanyarwanda bakomeje gukoresha uyu murongo nkoranyambaga, cyangwa se uyu murongo nkoranyambaga mu buryo bwo gushaka indonke kuruta ivugabutumwa. Ibyo byatumye barenga umurongo wo kuvuga ubutumwa bwiza, bagatangira gukoresha inzira yatuma biyegurira imitima y'abantu benshi, harimo ukwivugira ibihwanye n'ibinezeza amatwi y'abantu, guhimba ubuhamya bikagera no ku rwego ubuyita umukozi w'Imana yihimbira ubuhamya kugira ngo afate imitima y'abantu. Abandi bagahamagara umunyamakuru bagakina ikinamico ngo Imana yabahaye ubuhanuzi, byose ari ukugira ngo bakurure imitima y'abantu. Ibi ni ibintu bikomeye. Tugarutse inyuma ngo bamwe mu bavugabutumwa benshi bakoresha imbuga nkoranyambaga bishakira indonke kuruta ivugabutumwa. Ibyo byatumye rero barenga umurongo bakavuga mu butumwa bwiza, bagatangira gukoresha inzira zituma biyegurira imitima y'abantu. Benshi harimo kwivugira ibihwanye n'ibinezeza amatwi y'abantu, guhimba ubuhamya. Byaba bikabije kuba abantu bahimba ubuhamya, bikagera naho no ku rwego uwiyita umukozi w'Imana yihimbira ubuhamya kugira ngo afate imitima y'abantu. Abandi bagahamagara umunyamakuru
kina ikinamico ngo Imana yabahaye ubuhanuzi byose ari ukugira ngo bakurure imitima y'abantu bityo video irebwe cyane indonke ziboneke hari nibivuga ko bamwe bavuga utumwa bishyurwa kuri YouTube kugira ngo bakine izo nkinamico zabo abandi ntabwo inkuru twakoze ari kugira ngo tuvuge gushaka amaronko ari bibi kuri bo kuri abo bavuga ubutumwa aya gushaka amaronko cyangwa indonke ngo gushaka amaronko cyangwa indonke nta cyaha kirimo mu gihe ubikoze mu nzira nziza atabayemo ikinamico cyangwa se kwihimbira inkuru zitigeze zibaho ukabyita ivuga butumwa. YouTube rero yabaye igikoresho cyiza kiri cyiza kuri bana bavuga ubutumwa bacu mu Rwanda kuko nubundi bishoboka cyane kuvuga ubutumwa bwiza mu murongo mwiza abantu bagakizwa kandi n'izo ndonye zikaboneka. Ingaruka rero ni izi ingaruka twiteze kivuga ubutumwa n'abavuga ubutumwa mu gihe izi kinamico zigamije amaronko zakomeza. Hari ingaruka nyinshi haba ku buzima bwite bw'ivuga ubutumwa ndetse n'abavuga ubutumwa muri rusange. Kugeza ubu uyu munsi bamwe mu bitwa abavuga ubutumwa batangiye gushyira hanze amabanga y'urugo, hari n'abadatinya kuzana abana kuri kamera kubw'inyungu zabo bwite. Ibi bizatera ingaruka kuhazaza haba ku rubyaro ndetse no ku murongo no ku muryango muri rusange. Ivugabutumwa mu Rwanda rero naryo rizagira ingaruka zikomeye kubera inyigisho z'ubuyobozi zigamije kwishakira abafana no gutakaza umwimerere w'ivugabutumwa bitume umusaruro ubakizwa ugabanuka kuko ibyigishwa nabo bavuga ubutumwa bidafite aho bihuriye n'ivuga ubutumwa ahubwo bituma abakabaye bakizwa banyuzwamo ijisho. Abakabaye rero bakizwa babanyuzamo ijisho, abavuga ubutumwa bakabanyuzamo ijisho. Ibi rero bikomeje kuba ikibazo gikomeye nanjye ngize icyo mbivugaho. Uyu ni umunyamakuru wabyanditse bakene kimakuru cyitwa urugero akadomo rwa dukesha ino nkuru. Ariko nanone kandi ukomeje kugenda ubona byinshi cyane rimwe bagahana ubuhanuzi nakaza akavuga ngo n'ubuhanuzi sibwo, abandi bagakina bisa nk'ikinamico kugira ngo bagaragaze ko ibintu bari kuvuga ari byo cyangwa se bakihimbira ubuhamya. Ibi bintu rero byagira ingaruka mbi cyane cyane kwivuga butumwa. Ese koko nimba koko ivuga butumwa ryaraje mu kinamico no kwivugira ibijyananye no gukurura abantu cyangwa se ibijyananye no kubwira abantu ibyo bibanezeza imitima yabo kugira ngo babwire ijambo ryiza, byaba ari ikibazo kwivuga butumwa ryo mu Rwanda. Ese ibi byazagereza utwandikire muri comment yawe, maze gukurikira ino nkuru yose watwandikira muri comment yawe ukatubwira uko ubibona, cyane cyane ko ivuga butumwa riri kugana habi kubera